fita daga gato kuba kuyiruhu na itajewe hazo mu nakasa tano akayuri nama jewe ko abade kure cyangwa se akaza akaba perezida w'ina ntabwo jewe ngize ku gukora nawe visa vibintu yanditse bitatanga perezida. Tariki 28 z'ukwa 2023 nibwo inteko rusange y'abanyamuryango ba koperative COPCOM yateranye hano mu mujyi wa Kigali, aho inteko rusange yateranye mu masaha y'umugoroba. Abanyamuryango ntago baje kuvuga rumwe ku bijyanye n'iyirukanwa rya bamwe mu banyamuryango birukanwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative kigasohora itangazo ryamagana icyemezo cyari cyafashwe n'ubuyobozi bw'iyi koperative. Umwe mu banyamuryango b'iyi koperative ya COPCOM yumvikanye muri sale rwagati avuga ko leta itakagombye kwivanga mu miyoborere y'iyi koperative ngo bazane abirukanwe ngo kuko nta kintu leta yigeze ibashorera muri iyi koperative. Ibi nibyo byatumye twerekeza mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga ku cyicaro gikuru cy'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA mu kiganiro cyihariye twagiranye na Dr. Mugenzi Patrice umuyobozi mukuru w'iki kigo. Yatangiye ashimira BTN TV ku mwanya bafashe mu gukurikirana ibibazo nk'ibi ngo doreka rimwe mu nzira ituma ibi bibazo bihabwa umurongo. Reka nanjye mbere kugushima nshimire BTN yemeye kuza kuganira natwe ku bibazo bijyanye n'amakoperative. Ubutumwa bwa mbere natanga ni uko abanyamuryango bwa mbere bafata koperative nga investment zabo, bamenye yuko imigabane batanze ni imitungo y'imiryango yabo bagejeje ahantu runaka kugira ngo babyaze inyungu. Iyo babitereranye rero niho wumva ngo harabarigishije umutungo w'amakoperative. Ndasaba nkomeje yuko abanyamuryango b'amakoperative bafata koperative zabo bakazigenzura umunsi ku wundi bakazikurikirana koperative ikaba mu biganza by'abanyamuryango. Ubutumwa bundi naha abayobozi nuko abayobozi n'abayobozi bahagarariye abanyamuryango batorwa mu banyamuryango bagomba kugira ikinyabupfura, ubupfura buranga abanyarwanda, akamenya yuko aragiriye abandi kandi muri byo aragiriye atagomba kubyikubira. Icyo nabivuga kuko hari amakoperative menshi avugamo inyerezwa ry'umutungo w'abanyamuryango. Ku bijyanye n'abanyamuryango batangaje ko leta itakagombye kwivanga mu mikorere y'iyi koperative, ibi yabisubije mu buryo bweru yagira ati: ibyerekeranye na COPCOM binarababaje kuba umuntu nk'uwo ngo yaravuze atyo, kuko ntabwo azi icyo itegeko ry'amakoperative hari rigize riteganya. Kuba twaranditse tutesha agaciro iwo mwanzuro wo kwirukana abantu, ntabwo twabangamiye inyungu za koperative, ahubwo twarebye muri procedure abantu bagize ute birukanyemo. Ni nabyo twavuze tuti hari ingingo zitubahirijwe, hari uko bagomba kuba umuntu wirukanwe ubundi yagombaga kumanza yahamagazwa akabwirwa icyo aregwa akagizwa inama agahabwa igihe cyo kwikosora, sibyo? Nyuma yaho inteko rusange, sibyo, ikazafata icyemezo. Ikindi icyabaye muri koperative nuko batinze kumenyekanisha icyemezo cyafashwe. Icyemezo cyafatiwe umunyamuryango w'umwirukana nikigomba kumara iminsi ngahe ibiri, nibura mu minsi ibiri ugomba kuba wakimenyesheje. Ariko icyo nk'uko amabaruwa yabigaragaje, iki cyemezo bagiye bakibona nyuma y'ukwezi nyuma y'iminsi igize ute itandukanye. Ibyo rero ni nabyo twagendeyeho tubwira tuti ntabwo hakurikijwe amategeko n'amabwiriza agenga amakoperative, ariyo mpamvu igicemezo twagitesheje agaciro.
ku ngingo igarukwaho n'abanyamuryango b'iyi koperative bavuga ko umutungo wayo ucunzwe nabi ndetse bakanasaba ko komite iriho yakabaye yeguzwa bwangu ngo kubera yuko bakomeje kumunga umutungo. Twabajije umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gucunga amakoperative nimba hari ubugenzuzi bwakozwe, nawe agira ati muri iki kigo ndacyari mucya ariko ikiriho nuko ubugenzuzi bwaba bwarabaye bwaba butarabaye. Icyo nge ngoma gukurikirana gukora ubwo bugenzuzi sibyo, kugira ngo tumenye nibura ducukumbure ibibazo COPCOM na koperative yacu nk'imumbwa koperative yacu yabifite byerekanye n'icunga ry'umutungo. Ibyo byo ndabikwijeje kuko tuzabikora wenda ntabwo nakubwira ngo bizaba none cyangwa ejo, kuko ubugenzuzi iyo yakoze ubugenzuzi dufite ubugenzuzi bw'ubwo mu bice bibiri. Dufite ikintu twita inspection, nuvuga ngo ni ubugenzuzi buhoraho bwo kureba uko iri tegeko ryubahirizwa. Tukagira ubundi bugenzuzi bwimbitse aribwo tuje kureba ibyerekeranye n'iki n'umutungo. Icyo ngiye gukurikirana kumenya niba hari ubugenzuzi buhoraho bwabaye cyangwa se ubugenzuzi bwimbitse, hanyuma kugira ngo nibura dutabare koperative hakiri kare. Aha yaboneyeho gusaba abanyamuryango b'amakoperative atandukanye ndetse n'abayobozi kuzuzanya mu rwego rwo kugira ngo amakoperative akore atuje atekanye, kandi intego ari ukuzamura buri munyamuryango ubarizwa muri koperative. BTN TV mu karere ka Muhanga mu majyepfo y'u Rwanda, Ndindahiro Valensi Papi. Uru ni urusobe rw'ibibazo bigaragazwa na bamwe mu banyamuryango ba koperative COPCOM ikorera mu gaciro ka Gisozi ho mu karere ka Gasabo. N'inteko rusange yateranye tariki 29 z'ukwa 10 2023, aho bashyiraga amajwi ya bejuru bagira bati bafite imyitwarire mibi. Hakanditswe abanyamuryango harimo gukurikiranwa ikibazo cyabo, ariko ntabwo baca urubanza ngo bafite imyitwarire mibi. Niwe ndareka nyine nk'urugero. Oya, witanga urugero. Hari inyandiko, hari mu mategeko, hari itegeko, hari ingingo ivuga ntabwo koko bavuga imyitwarire mibi. Mu mategeko hari imyitwarire idahwitse. Yego, byanditse. Sibyo? Imyitwarire idahwitse. Yego. Nkunze ko mwavuze ko ngewe ntatumijwe. Sinatumijwe ngo mbasobanure cyangwa namwe musobanure n'abanyamuryango ba COPCOM mugaragaze aho nahagarariye inzego za koperative COPCOM kuko ntahari. Bakayumva rwose ibyo bitekerezo cyatora cyakiriye. Nari nzi ko niba nibuka neza ibyo byose biteganya habaho raporo y'ingenzuzi. Rero byagaragaye ko hatabasha gukora raporo itabashije gukorwa, ariko ngomba ngarere muri makeya hari akantu batugezeho ku byo babashije gukora kuko ngo bari bamaze kubikora, nyine bakatugezeho raporo ntoya igaragara ko yenda ari icyo bakoze. Icyo ni iki? Ndavuga kuri icyo cyose. Icya kabiri, abanyamuryango nubwo hari umuntu twatoye ndetse ni komite yari perezida wa komite yagenzuzi, kuba yari yareguye uyu munsi akatwandikira ibaruwa sinzi niba ari hano ngiye kubwanjye numva twamuha ijambo gatoya n'iminota nk'itanu zibuze akadusobanurira impamvu yeguye aho kugira ngo bamusobanurire abandi, kandi n'abahari ari umugabo twamuhaye ikintu. Muri iyi nama hari abanyamuryango tutabonye muri iyi nama, none tukaba tugiye ku giti cyanjye nababonye, kandi mukaba muvuga ngo tugiye kwemeza inama ubwo no mubanaho n'abo ngabo tutari tubabona icyo gihe, ubwo ni ngombwa ko bayemeza. Igitekerezo cyawe sinzi niba gishingiye ko ku myandikire y'inama cyangwa niba gishingiye ku bemeza. Bya byose dufite abanyamategeko hano baratugira inama, kuko ikibazo kiri aha ngaha sabemeza inama. Ikibazo ni uko byavuzwe niba ariko byanditse. Urakoze cyane. Iyo muryango ndabe yumva ibyanjye. Ntabwo turi kumwe.
Iyi nama byari biteganyijwe ko iterana ku isa 5 z'amanywa yaje guterana hagana saa 8 bishyira saa 9 z'amanywa. Ari nacyo bamwe mu banyamuryango mu matamatama bavugaga ko iyi atari inteko rusange, ahubwo bagiye kumenyeshwa imyanzuro nk'uko ngo ubuyobozi busa naho mu bayoboje igitugu nta munyamuryango ujye ugira uruhare mu gutanga ibitekerezo ku cyateza imbere koperative. Kuri ibi bibazo byagaragazwaga n'abanyamuryango b'iyi koperative ku ruhande rwa perezida we yabasubije mu magambo ya kaminura muhimi agira ati: twadukeneye umugenzuzi utari ku rwego rwo hasi. Umwana urangije muri yendikazi cyangwa niyo arangije muri SFB uko yabibishinze kose ntabwo ari tax advisor, kandi turi koperative yacu ahaniri ntabwo iri ku rwego rw'umuntu ugitangira akazi. Iyo urumva we yabyise ngo ajya wumvise ngo ikindi burambo bavuze ngo narabari banganyije, ntabwo wari banganya ngo uri banganye na dokima z'umuntu. Dokima ntazifite angaha, niba mubyifuza kugira ngo dukomeze dutinde angaha ziporeye. Iminsi ibaye ibiri tugerageza kuvugana n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA, yakumva ko ari itangazamakuru rishaka kumuvugisha ahita akuraho telefone ye. Ibi byatumye tumwandikira ubutumwa bugufi, arabusoma araruca ararumira yirinda kugira icyo atangaza. Ni mu gihe abanyamuryango bavuga ko bakagombye kuruhurwa uyu mutwaro batengatiye ngo kuko ibi bibazo bigeza ku bakozi b'urwego rushinzwe guteza imbere amakoperative ngo ariko bakaruca bakarumira, ariyo mpamvu basaba ko izindi nzego zahagurukira iby'iki kibazo. Ni nkuru yaremye Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.